Nageze aho ubwo banguka mufashe kwakira abangaba. It was at this moment that he knew he fucked Reka up. mbwire Satani, reka mbwire nuza we, reka mbwire, ngenda kubwiye ngo Satani ni ibiremwa by'Imana yashyizeho, ibaha power, ibaha imbaraga. Alaikum alaikum. You think say they wise? Ndakeka mwaje koza, mufite mu byo koza. Urabyemera ko uriya mujama, ngewe reka nkubwire, anniversaire ngenda ayikunda ngewe, kandi uriya mujama n'ikintu man, yarakaraze, yarahindutse. Wowe bifate ko yahindutse, man. Yumvira ndabyumva, uracyabitindaho. Uriya mujama yarahindutse. Man, iva Man, kumva. uriya Man, mujama yarahenze. ubundi ikintu ngenzi nsigaye mwemerera, man, Eh. uzi keke zihari? No, njyewe reka nkubwire, man, haba keke, haba iki, yaba ari n'ikijumba, icyo ari cyo cyose turakirya. Ariko umenye ko uriya mujama, man, njyewe icyo namukundiye, uriya mujama yarakaraze, afite icyo bita amadread. Ubwo nicyo wamukundiye? Namukundiye ko yakoresha anniversaire ngo agiye no kwiga. Twaraniganye, man, twariganye nta mujama. Mwigana, mwigana iki? Wowe uhora ubeshya, wenda kuzi. Ndangije ejo bundi maze nanjye. Wiganye nawe muri ya kaminuza hararuguru? Ya yindi yo bita Brulex. Ese nguwe nawe wese uyizi, man? Nanjye ahandi kuri bombere, none ntabwo ubizi, kuri bombere ije byabaga ari fresh, urumva? Byabaga binarenze, man. Urabye, man, njyewe reka nkubwire, njyewe uriya mujama ngenda muzi ngiye kurusha uko niyizi. Wambwa. Ndamuzi ni ukuri. Man, none ntabwo ubizi. Noneho ikintu ngiye nsigaye mwemera, ibintu bye biba biri ku murongo, ku murongo. Ku murayini. Ni ubundi twebwe tukiga niko bavuga ati ni ku murayini. Twebwe ibintu byacu biri ku murongo. Sohoka, ibyo nanjye maze kubibona, man, wa muri gasigaye ibintu bye biri ku murongo, urumva? Man. Tugende tujye ziriya keke, urumva? Ngiye niyo mpamvu siyo none rero ibyo mpamvu guhora nkubwira rero uriya muhungu yemba. Bava mu Mbikubwira. isi mutanana kwihuta. Kubera iki se wa mwana we uri kuvuga uko nguko? Burya ndabibonye, nawe wihuta nk'uwayo. Bishatse kuvuga ko natwe twayobye se? Byabyo se murabona musa nk'abatumiwe? Iki cyana ko ndi kubona gifite amagambo da. Iyo se ni message wohereje? Akumiro n'abana batoya. Akumiro ni wowe ukuriye ubu. Mbikubwira we, abana bose bazajya bahora bakwita imbwa ngo ukuriye ubusa nk'igihaza mwa. Basa, reka nkubwire, man, njye simbihakanye, man, no muri keretse barabizi ngiye ko ndimbwa ta. Njye ndimbwa, man, njye birazwi. Ahubwo anniversaire turayikora gute? Iyi anniversaire noneho icyana nuko cyita. Oya, uyu ni nk'umwana wacu, uyu ngo se atwaye iki? Uyu ngo uko ari nk'umuvandimwe. Akora abana baba ari bato, we niyo mpamvu urumva. Ah, umwana basi avuga ko wari uri kwikinira. Yakeneye na nkunga hano, njyewe naje gukina n'imbwa. Peti wasaziye mu ruhu kabisa. Umusaza ni kunyara mu kadobo, byongeyeho akanyaramo ari no ku manywa. Yari ari kwikina, si umwana se? Ibisigaza ntabwo byabibara mu muhanda. Ariko se sha, ubu ni sangahe? Ese isaha imwe ndengejeho niyo yatuma wivumbura? Hanyuma se n'igihe ki? Ndabona bibaye saa 9. Wajya uganya ubwo bubwa ngo reba, twavuganye saa 6, none reba zigeze saa. Utangiye kunyita imbwa se aka kanya? Aka kanya nyine. Nkamaze Imana irebera imbwa nihumbya, voka y'imbwa imanuka ihiye, umutsima w'imbwa Imana irara iwusonga, uri kumva? Kandi buriya abagabo barajya n'imbwa zikishyura. Ubu rero ko nkubwire ukuntu byagenze, imbwa zisigaye ziyishyurira. Nyine kabimenye ko abagabo barya imbwa zikishyura. OK, reka ibyo tubireke, ubundi reka tugende tujye gukanda agaceri hakiri kare. Ntariwe, tugende kumenye kuri imbwa, kuko nta kuntu nzaba nkubwira igihe ngo Ariko se sha, reka nkubwire naguciye mu ijambo. Ahubwo se urinciyemo kuri imvuniyemo. Ibyo tubireke, ubundi urabizi neza kuri burye. Nabyo se si wowe njyanye se? Nkujyanye se amaguru yawe wavuze wowe ushobora no kutarya ubundi. Wowe reka nkubwire, wowe witware neza, man, sibyo? Ngaho tugende da. Nyine Tugende. wowe ujyane Ibyo nabyo discipline nabibonye. Uretse mubwire, wowe ujyane discipline nkeya ku buryo wowe ushobora no kurya, man. Uzi ko hariya no ku rutonde utariho, man, nibagiye kukwandikisha. Ariko nyine, man, hariya hantu ni n'abantu beza, man, nta birenze. Umwana wabo yagize nyine yarangije, baravuga ati tumukoreshe anniversaire. Uzi gukubita iriya myaka yose wiga, man, noneho ubu nibwo atashye yabaye umusore, si umuzi se? Gusa nyine wowe ugende witonze, ushobora kuba utari ku rutonde, nyine witwararike gake, ni ukubaha. Nta kibazo, tugende, man. Komanga tureke ikeke turi buzige, siko bimeze? Peti yarya nange urarya keke. Se man, uruhushya ngira ukomange twinjire, man. Nge uyu muhungu twiganye iriya kaminuza hariya kuri bombere, twariganye buriya, niyo mpamvu ntabwo ushobora kugutera. Buriya reka mubwire, man, buriya reka mubwire, nta muntu buriya wakwanga njye nawe. Murimo komanga nk'umuntu wahanzweho, murimo murakomanga cyane, ikibazo yahanegeke. Twaratumiye. Nimba abana batumiye, si ngombwa ngo muneho urugi. Inshuro ebyiri dukomanze ahangaha, urugi si urwo rwawe. Wazocisha make y'amani, wazocisha make. Bimeze bite se, man? Mbese ko tutujya imbere, man? None se? Musubire inyuma, musubire inyuma, mbasome ku rutonde. Ariko se ubundi ntabwo twatumiye? Mutuze mbasome ikirabaranga nuko mwanditse. Mbese ubu uradushidikanya? Nk'abashidikanya, abantu b'ubu bose barahindutse. Baradutumiye. Se nimureke kumburanya, nimureke mbasome urutonde rurahari. Byanditse. Ubu waranditse? Ni nanjye banditse Kuzana mbere. umutwe munini ubwo se? Njyewe. Atandikwa sorona adafite inifomo. Se tuvuge ko itike yanjye yahiriye mu nzira, mvuye i Cyangugu Mwo n'amaguru, murakereza abaje reka ngeze mbere, hariya. mbasome ku rutonde, Baseka. sibyo? Oya, butuje, siko bucishe mu magambo makeya cyane, siko ubwo nimba bariganye primaire kuri Bomberije, yagera hariya, yagera muri secondaire, maze tukigana nanjye kuri Brix, uri kurakana we nkanje. Yewe, uyu muhungu yabatijwe. Nimutonde umurongo mwese abazanye, ngiye mbasome, ngiye nisubire mu kazi kanjye, sibyo? Turashize none. Njye najya hano. Gusa rwose uyu yateye ikirenge. Uwo ndasoma nkasanga afite akajagari, ngenda ahita amusimbuza undi. Ye, reka reka, ntabwo. Uzi kugira ngo umuntu abatizwe, man, aba ari ubutwari. Yarabizi se sha, abarebare imbere, abarebare imbere. Umuntu yabatijwe, man, umuntu yabatijwe, uzi kujya mu mwanya umuntu abatizwe. Nkakuse, man, wacishije amagambo Ni make. Imana icyubahiro. Vuga Man. makeya, vuga makeya. Ni ugw'Imana icyubahiro, man. Uretse, man. Jesus. Uretse mbanze mbabwire. Gushima Imana, uno muhungu yabatijwe, yari ikirara uno muhungu, ariko yavuze ati: "Reka mbatizwe, man." Gusa nyine reka mubwire, man, buri ikintu cya mbere kuri iyi si, man, ni ugucisha make, sibyo? Man, bugufi. Ni ugucisha make. Make, man. Urumva? Twese turangana, man, sibyo se? Gusa reka tujye mu mwanya. Ese bro, man, uranira umbaza iki, man? Waretse, man, nkitondera, man. None se wowe wananze, man? Wajya ugabanya, man, wajya ugabanya, man, wajya ugabanya, man, wajya ugabanya, man. Ushaka gutanga n'uwo mwazanye nta n'isoni. N'ubundi abazaba b'inyuma. Man, we nibyo mbabwira cyangwa? Mbasome nta kibazo, njye ndabona intambara yanjye. Wowe kutatumiwe, man. Umuhamagaro wa mbere. Yigorata, bikore vuba vuba. Uwa mbere ni Mugisha. Amagambo ari he? Aba agiye kamukemura, baba bagiye umwe mpane n'umwana. Njye mbibabwira, njye ngiye kugenda, barantumiye. Uwa kabiri Magambo Jean Matiste. Eh, ndinjira njye kamabwire manje ndabivuze ariko. Umuvandimwe. Rwose nagiye, nagiye, man. Ujya he? Tujye gukanda uwo muceri, ntusi urasi mukurikira uriya, ubundi twarazanye baranyandika. Ko ntaguhamagara amazina yawe wowe ni? Ngo iki? Amazina yawe ninde ko ntaguhamagara? Ndahamagarwa, nkurikira uriya, hamagara, reba ku rutonde. Twagiye ku wa gatatu, banza uyame magambo. Ntabwo ari we, garuka. Gusa uyu mugabo afite ikibazo. Kuriya, man. Kungendera mu Ko nakurikira Cyakuzanye ko kuriya, man. ndabisanga, ikibazo ufite ni ikihe? Man, ariko n'ubundi ni wowe nkurikira, man. Nibyo navuze, ibyo nakubwiraga ngo nkurikira wowe. Ubundi reka nkubwire, wowe ushobora kubura. Nabo Ariko gusa uwa nyuma. Ninshaka mbe uwa nyuma, ariko ujya mbere nuko ndi ntabwo uri bwisange. bwinjire, ntabwo nakwandikishije, wihangane, wihangane, ntabwo. Ese ku rutonde ko ndi kubonaho umuntu umwe ahangaha, mukaba muri abantu babiri, ni ukubera iki? Uwo ni njyewe usigaye da, ni njyewe. Ubwo harimo umuvumbyi, so sinabikubwiye, man. Ntaribi, nasome, ndavana ari uko. Sinabikubwiye. Reka nsome amazina. Garuka asome, garuka asome. Mva. Man, ko utanditse, waretse ko Waherekana ufite akavuyo, kandi icyo ushaka uragisanga. Nta kibazo. Kamamagara amazina nta kibazo, amazina arabakirana. Hamagara. Siko? Man, hamagara. Aha. Gira ninjire, man, nigendere. Twagiye ku muntu wa kane, Pasiteri Magambo. Nageze aho ubwo banguka mufashe kwakira abangaba. Aha urabigenza ute wowe rero? Reba munsi y'urutonde urebe ko ndimo. Nose byaba byagenze gute? Ngenda bizi ndanditse, curika urutonde urebe munsi yaho ko wenda batandengeje. Okay, ubwo ngubwo uraba ugumye aho, ubwo uraba utegereje bagenzi bawe, nibasoza ibyo bagiyemo baragusanga nta Reka mbwire nuze we, reka mbwire, ngenda kubwiye ngo Mana, Satani ahubwo bayi kambe ni ngiye, ubwo ibiremwa ngubwo usigare by'Imana amahoro. yashyizeho, ibaha power, ibaha imbaraga. Alaikum alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Watinze cyane. Nimuzanye mbere ko munyura mugiye kurya pe, mubanguke sha, mwitegure kurya, ikigo kirahari. Kirahari cyane ku buryo Ikibazo si iki. turarya. Njye ndizeye. Umva, Ahubwo tugende, va mu magambo. Ngenda byize neza. It was at this moment that he knew he fucked Reka up. mbwire Satani, reka mbwire nuze we, reka mbwire, ngenda kubwiye ngo Satani ni ibiremwa by'Imana yashyizeho, ibaha power, ibaha imbaraga. Alaikum alaikum warahmatullahi wabarakatuh. You think say they wise? Ndakeka mwaje koza, mufite mujye koza.